uyu mwana yabwirije mu matoro ya DPR mu cyaro yabaye mu makonseri yabaye mu byumba by'amasengesho nubwo muvuga ngo Tewo yarakoze sha Donati nawe yarakoze yarahabyinywe yararimye yarabwirije yabaye mu biterane yabaye ahantu heshi yatandukanye ahubwo amajoro yararanye na Tewo turayazi gye twarajyanye na barudahezwa na bajararidine na ba bishop Rugamba tukibana mu materaniro uwo mwana twabaga turi ku mwana watandukanye witwa Donati ukuntu bimeze nta ubizi ntago ndabona n'ikinyamakuru kivuga ati turi kwa Donati ni mureba makuru kabiri bamujyanye mu cyaro bamukuye mu mujyi bavuze ko ari ibyumba nango nimba ari ibyumba akaba yari umwana ngira ngo udafite n'ababyeyi nta muryango uhari sinzi ngo ababikurikirana biri kubera he ahubwo nimba hari abadukurikiye nabyo babitubwiye tumenye igihe azashingurirwa numva nawe dukwiye kumutabara tukamugeraho kuko ubundi jyewe ku bwanjye numvaga yaba ari bishoboka nk'uko bapfanye banabanaga yaba bashingurwaga hamwe yaba byari gukunda atakaza indangagaciro za DPR by'umwihari kuba makuru dufite yari umwana wa Tewo afite icyumba kwa Tewo araramo arya kwa Tewo arya kwa Tewo akora imirimo mu rugo kwa Tewo ni nayo mpamvu Tewo pasiteri Tewo agiye i Bugande yambwiye ati muhungu wanjye injira mu modoka umperekeze ntaza gusinzira umuhanda ni muremure barajyana bavuyeyo bajya mu bikorwa byari bari bavuyemo ageze mu nzira haba hagisida umwe ahita apfa undi arababara cyane noneho nyuma yo kuba barajyanwa mu bitaro avuye mu bitaro ikibazo si uko umwe yabanje gupfa ahubwo niba warumvaga uwariraga cyane uriya wariraga cyane asohorijwe arwana n'icyuma n'uriya mwana umwana turi kuvuga n'uriya mu mashusho ya Tewo mu mashusho ya gisida wagaragaraga ari kure atariko mwankuyeho iki kintu ati muzi koko gutya na gutya mwana bayi uwo niwe wapfuye uru rupfurega rwatwaye abantu bari kumwe babi bapfira icyarimwe na misiyo bari bagiyemo yarimwe bari inshuti babana mu rugo urumva za kaba mu rugo nk'umwana yagenda akagenda nk'ugiye mu murimo w'Imana akagaruka kandi nanjye niko mbizi najyayo namusanze umuntu wazanye iki cyemezo cyo kuvuga ngo batandukanye Tewo n'umwana we Donati bagira impanuka hamwe umwe bajye kumushingura ibyumba ubundi undi bamujyana rusororo wazanye icyo gitekerezo ni umukozi wa Satani ikiro kikarangira batavuze Donati ese ubundi reka mvuge ubundi ukeretse na Donati kwamateka kwamakuru dufite atubwira ko hapfuye abantu bane abo bane bapfuye ubundi bazashingurwa ryari nabahe abo bandi abo bashitsi Tewo yaragiye kuzana ese bari mu yihe morogo basigaye i Bugande babazanye mu Rwanda barabashinguye imiryango yabo yarabatwaye nibatubwira ukuri nibatatubwira ukuri rero twebwe tuzimenera umuceri hasi cyo bambwira ngo navuye muri ADPR nindi uva muri ADPR mwa pastoro muri ADPR nimuzonye no kwa gukeye navuye muri ADPR mwamvanyemo mwebwe mwankuyemo se nasambanye nanwe yitabi nakoze divorce je ndi umupenekote mbarusha n'ubupenekote ndi umupenekote wujuje umwuka wera utajenje kuvuga ibintu kubi murakora amateraniro mu rugo harapfuye mw'abantu babiri bahabaga mukamara amasaha ane nimuvuga undi wapfuye murategura misa y'umwe undi ntaboneke ibyo mwabikuye hehe umwuka wera yaragiye murakoresha fundraising y'umwe uri asanzwe anifashijega Tewo ntabwo ari umukene asanzwe yifashije afasha n'abandi noneho wa wundi mukamujyana ibyumba. Tekura.
shida wayukore mirimo yawe guherekize ansigiye abana umudamu we nahaguruke anzanira abana bose adashikaje numwe haleluya haleluya imani himbazwe cyane shimye imana ko Theogene yabonye ubugingo yakoze imirimo njyewe ntari gukora Yesu ashimwe biragoye cyane muri uyu mwanya kubera icyo navuga kuko ari ibihe binduhije kandi bitanyoroheye namba ariko ndashaka kubaha kubuhamya ho gatoya uyu ni mama uyu ni papa Jacques ni musaza wanjye nkurikira bwa gatatu mama yadusigaranye turi abana b'imfubyi turi abana bane turi abahungu babiri n'abakobwa babiri papa apfa turi abana bato cyane mama apfakara ari mutoya akimara gupfakara abantu bakazajya basa bakamubwira ati duha abana nawe ugende ushaka ubuzima bwawe dore upfakaye uri mutoya ntabwo uzashobora kubarera arangije atwizirikaho turyana ubusa inzara iratwica ariko kimwe cyo twarasengaga nubwo nari muto mama yajyaga muri niba ture tukajyana mu materaniro tukajyana Imana ikavugana natwe itubwira heza izatugeza ibyiza izadukorera igihe cyaje kugera izana uyu mupapa mu buzima bwa mama mu buzima bwacu mbese imuzana mu buzima bwacu papa ndabigushimiye araturera niyo mpamvu mwita papa kuko yakoze ibikomeye Imana iramukoresha yarura mama aratwarura ntiyavuga ati byibuze ndakujyana wenyine ahubwo atujyana na mama tujyana mbese aradukwesa aradufata twara mama n'abana twese aradutwara amagambo ari menshi badashaka yuko adutwara byari gukunda yuko yari kudusiga tukagenda tukandagaya tukaba imbobo ku muhanda mama nawe ndamushimiye yuko yatubereye umubyeyi mama warakoze watubereye byose mu gihe wari umajije gupfakara ntiwakumva amabwire y'abantu Imana ibakorera ubukwe bwiza bw'umugisha hano ku Muhima kuri paruwase abana yareze yabyaye turamwambarira mbese Imana irahaseruka nshimiye Imana yahaserutse niyo mpamvu uno ari umubyeyi ngo rero igihe cyaje kugera nk'uko babivuga gasheri aza kunsaba mu muryango wacu baramuma aza kunsaba yari umukene numvaga nzashaka umugabo ukize kuko wacu twari dukenye kugira ngo nzagire ikintu nzamarira iwacu ariko siko Imana yari yabishatse muri uwo mwanya uko dutekereza cyangwa se uko twibwira ntabwo ari uko Imana yo mu ijuru yibwira yo itureberera ireba imbere hazaza n'idutekerereza ubukwe bwaje kuba ababyeyi baranshyingira njyana n'umugabo wanjye turagenda twiga amashuri y'ubukene amashuri y'inzara twibitseho nzayimana nzakugirira neza nzabagirira neza Imana igenda iduha amasezerano haleluya abantu mubeshejweho na nzayimana munerere haleluya Nzayimana yaradutunze njye n'umutware wanjye twarakundanaga bimwe nashobora kubasobanurira
umunsi kuwundi twabwiranaga twavugaga ko dukundana nkamubwashira ndagukundana wakansubiza ndagukunda umunsi kuwundi n'umunsi ataha twarabibwiranye ava mu runo mubiri turatsindagizanya 2019 nibwo twabonye neza y'Imana muri corona muri covid aho tudakeka ibisubizo niho Imana yo ibikura ahantu hatari inzira niho hahandi Imana ica inzira haleluya muri covid Imana yadukoreye bikomeye nibwo twatunzemo imodoka ebyiri muri covid nibwo Imana yatwubakiyemo inzu ya miliyoni ijana iwacu ntago hasuzuguritse ntabwo hasuzuguritse Imana yajyaga itubwira tukagira ngo ni inzozi tukagira ngo turarota twabaga mu nzu y'icyumba na salo kwishyura ari ibibazo tubura 15,000 tuburara turya inyama zo ku mifungo nkwita nkanywa supadipu njya kubyara nkataha n'amaguru twahuye n'ubuzima ariko Imana iza kudutabara nta myaka itatu yarishize Imana idutabaye turi mu nzu yacu turya ku manywa na nijoro Imana ishobora kunyambika bazi ya 200 speri ya 200 isakoshi nifuza urukweto nifuza ariko yari umuteguro w'Imana uko mbitekereza yagira ngo mugabo wanjye atahe na deni na ritoya imufitiye ndashimiye Imana muri urwo rugendo rwose ko yadushoboje tugakora umurimo w'Imana neza bari abana bavuye ahangaha harimo bane tutabana ariko twashyingiye abandi bose twabareraga biga imyuga harimo abiga muri interna muri université no muri primaire nabo twaye tubafite ndabinginze muzambere hafi abana nanjye muzambe hafi muzadushyigikire ndabibasabye icyumweru cya nyuma Sheri ajya gutaha yitaba Imana nagizemo ibihe byinshi cyane byo gusenga nawe yagizemo ibihe byo gusenga hariya yakoreraga kamuhoza nibature ya nyuma y'icyumweru apfiriyemo murabizi yarabikoze yarabizi ko ari umugeni kandi nanjye nari mbizi mbese Imana yaramuteguye bihagije gusa icyo nababwira yari umugabo mwiza uca bugufi ukunda abantu ukunda Imana utishyira hejuru wemera no guhanurwa abantu babana nabo babanaga nabo umunsi ku wundi abenshi barabizi